Igitondo cyiza, mwaramutse neza, amakuru yo kuramuka. Mfashe umwanya ngira ngo nganire namwe abakunzi ba Panda TV Rwanda. Mvuga nti reka tuganireho, tukaduganireho ibyaraye bibaye muri Rayon Sports, mu myitozo yaraye ibaye bitegura gasogi. Ese byari bimeze gute? Ndaramuka ndavuga nti reka ndamuke mbatemo kino kiganiro. Cyari ikiganiro cy'ihumure abareyo babakeneye kumva ibintu byabo. Ese bihagaze bite? Bigeze he? Biri kugenda gute? Niyo mpamvu mvuze nti reka mfate umwanya ngire icyo mbabwira. Icyo ngiye kubabwira ni uko Rayon Sports yarayikoze imyitozo myiza. Ubona ko imyitozo ari myiza cyane. Harateganyijwe ko aba bagabo imena za Rayon Sports ziza mu myitozo zikaganiriza abatoza, zikaganiriza abakinnyi, zikabafasha kwitegura umukino wa gasogi. Ndaje mbabwire imena za Rayon Sports uko zabyitwayemo, uko zabikoze, uko zageze ku kibuga. Ese zaganiye iki? Ese ibintu byose byari tayari? Zinjira muri Score, ziganira na Score nk'umuterankunga mukuru, bamwiyegereze. Izitwa imena za Rayon Sports zageze mu nzove. Ndaje mbabwire noneho Muhire Kevin amagambo yatangaje noneho nyuma y'imyitozo. Muhire Kevin avuga ati umwuka ni mwiza, mu kibuga ni byiza, ubu tumeze neza kabisa, ibindi byose nta kibazo. Uyu KNC watwise ni abagore, turaza tumwereke ko tuzamwereka ko turi abagabo. Iryo ni ijambo yagejejeho uwita Wasili Sylvestre ukora kuri Rayon Time. Ni Rayon Sports yari yemewe kukavaringa iyi myitozo. Nta kindi kinyamakuru rwose bari babwiye ati ikijyanye na kamera, muze murebe match kuri 5:2, imyitozo biremewe ku bafana, ariko umunyamakuru wibuza n'igikoresho ntago byemewe. Rero byose ndangiye kuza mbibabwire ukuntu byari bihagaze. Ikibuga rwose ubona ko imyitozo murare barayifite, ubona ko akuka kari kugenda kaza, ubona ko biri kugenda mu kibuga aho ni sawa. Mu buyobozi naho uri kubona ko aba bagabo bari gukora ama action kugira ngo ikipe ya Rayon Sports itagwa hasi. Ibi ni byo nzindutse nje kubabwira hano kuri Panda TV Rwanda. Narababwiye ngo buri mwanya uko update, uko hari ikintu kibaye mbakubita update mu nkuru zacu. Izi ni za nkuru, ariko nkubwira ngo reba neza ko wakoze subscribe, urebe neza ko tugendana umunsi ku wundi, kuko izi ni episode ngenda mbaha umunsi ku wundi. Ubundi urebe ko niba warabikoze ntusige udakoze like. Iyi ni Panda TV Rwanda. Coach Gayeli yanditse ku rubuga rwe rwa X aravuga ati ndumva nshaka kugaruka muri football, ndumva nshaka kuza muri football yo mu Rwanda. Abantu bararikoroza baravuga ati genda uyobore Rayon Sports, agomba kuza muri Rayon Sports. Ibi ni byo ko umuntu wese ushaka kuza muri football koko abantu bahita bamushyira muri Rayon Sports. Coach Gayeli abantu barabizi, ni boss wa Bruce Melody, ni boss wa Element, ni boss wa Ligani, n'abandi benshi. Ariko se birakwiye ko umuntu ava muri muzika, ava muri mu byo yakoraga byose, atazi umupira wo mu Rwanda, atawukurikirana, atawubayemo, akaza agahita aba umuyobozi? Birashoboka, ariko biragoye. Nasaba nuko ibyo bintu waba ubizi cyangwa se ugakorana n'ababizi. Ikintu ni igitekerezo. Ese buri wese yagira igitekerezo cye, birakwiye ko buri muntu yaza agahita ayobora cyangwa se yaza, wenda niba ari umutahe washaka gushyiramo, niba ari ukwamamaza ibintu bye akabishyiramo, ariko ataje ngo ahite yinjira mu buyobozi. Bijyanye n'ubuyobozi bugenda buza butunguranye, nabyo biri mu bintu bizamya amakipe. Niba ibintu utabibagamo, utabibamo umunsi ku wundi, ukaza ugafatiraho nk'uko n'abandi byagiye bigenda, ugasanga uhise ushya
bijyanye bisubije hasi ntiwaruzi uko bigenda ntiwaruzi uko game ikinwa ukaza ugasanga ubikubise hasi kubera ibyemezo uri gufata utamenyereye umupira ibyo niyo numva ko umuntu wese bahita bamusunikira muri reka dukomeze imyitozo rwose ya nimugoroba ukuntu yari imeze umunsi w'ejo ku wa mbere nimugoroba rwose umunsi turi ku wa kabiri imyitozo yari ihagaze gute imyitozo ya Rayon Sports yari iteye gute Rayon Sports hari hateganyijwemo iki habanje reka ntangire kwaba abayobozi twita imena harimo uyu muvunyi Paul twagira Yezu Tade Gacinya na Prosperi na Dr. Wagacon gusa uyu Gacinya Chance Denis bivugwa ko we ari hanze ariko ubutumwa ababukurikirana batanga ubutumwa bwe nawe n'amakuru ye ayumva n'amakuru ya Rayon Sports ayumva isaha ku isaha uyu rero aba rero basuye ikipe ya Rayon Sports aho yari gukorera imyitozo mu Nzove ni nayo mpamvu bavuze ati uyu Ngabo Robeni avuze ati tangazamakuru rwose mubyihorere byihorere nta gikoresho dushaka kuri stade ntaki kugira ngo bitaza kurabora aba baje bareba imyitozo baganira n'umutoza ariko bucece ntago byari ngombwa ko bitangazwa baganira n'umutoza barangije bafata umwanya bakajya kuganiriza uruganda rwa Skol bajya kuganira na Skol ubo mutera nkunga mukuru ni nawo ubafasha kubona aho bakorera imyitozo urumva bigiye bivuzamba cyane urumva bashobora nawe kumutakaza baravuga ati reka tujye kuganira nawe twerekane ko duhari twerekane ko hari icyo twakora kugira ngo Rayon Sports ikomeze ibeho ifite ubuyobozi ntibeho mu kibuga gusa ahubwo n'ubuyobozi buri active bitari Ngabo gusa na Wasiri bari gukora gusa n'uyu Daf agiye bari gukora gusa ahubwo natwe tugire mu ruhare rwacu twerekane ko imena duhari baragenda baraganira babereka ko bagomba gufatanya nabo mu mukino bari gutegura uyu nguyu uyu mukino bari gutegura na Gasogi baravuga ati tugomba kubafasha cyane cyane mu bijyanye n'imyiteguro y'umukino cyane cyane mu byo muzakenera cyane cyane n'ikijyanye n'amafaranga twe turahari turahari ntituzigere twumva ibibazo by'amafaranga ngo mwivumbuye imyitozo bya bindi byabagaho kera tegeze tubona rwose ku ngoma ya Jean Fidel cyane tuzamushimira tuzahora tumushimira nuko yashyize mu buseriye cyane bijyanye no kumva ngo ikipe ngo yanze gukora imyitozo ngo kubera ko imishahara itabonetse ibyo ngibyo Jean Fidel akangaka turakamushimira kabisa nta kwivumbura vumbura hanga abakinnyi uyu munsi turi bukore ibyo ngibyo ntiyabikoze ibyo rero nibyo bagezeho baganiririza abakinnyi n'abatoza avuga ati mukore imyitozo aba batadeyo Dr. Rwagacondo Prosperi murabizi Tadeyo twagira Yezu n'uyu muvunyi Paul bose barabicaza baravuga ati mugomba kuba serie izimena rero zigomba gufasha Rayon Sports bityo zinasaba ko Rayon Sports bayibaha bakaba aribo bongera kuyiyoborera batabatoreye nk'uko RGB yabigenje kugira ngo ize ngo izibe ibyari birimo ibintu by'amatiku byari birimo bijya kugera muri RGB nayo itite mugomba kuduha ikipe yacu ugomba kuduha ikipe yacu tukaza tukariyoborera nk'uko byari bisanzwe ibibazo byazamo tukamenya ukuntu tubikavaringa tukamenya ukuntu tumenya ko crise yajemo tukegeranya amafaranga ibyo ngibyo Rayon Sports nguko uko yariho zibaho nguko uko yahoze zibaho ibibazo byayo ikamenya ko ibikemura bitagombye byagera no hejuru ariko bakamenya ukuntu bari bwicare bakabikemura barangije rero uhire keve umwe waganiye n'itangazamakuru wanaka afite morale kuko hari icyo yaramaze kumva Wasiri Silvestre umunyamakuru wa Rayon Sports na Nisango Star ukora Rayon Time aramubaza ati se bimeze bite muhire keve team captain we bimeze gute
Chinisaba rwose isanzura ubwire abanyarwanda uko bimeze ti tumeze neza kandi turi kwitegura match tumeze neza turi kwitegura buri kimwe kugira ngo iyi gasoje twabuze amanota agera muri mu manota ane aya manota ane yagombaga kuba dufite twagombaga kuba dufite dufite abiri mu manota atandatu ubwo rero turiteguye kugira ngo ikipe ya gasoji tuzayikureho amanota ibyo nibyo Muhire Kevin yagiye atangaza ati turiteguye kugira ngo iyi kipe tuyikureho amanota tuyikureho amanota yuzuye kuri Stade Amahoro barakwikabirije ngo Rayon Sport n'abagore mwebwe muri abagabo ikipe nka gasoji itaramara n'imyaka ingahe itaragera n'abafana bakuzura bisi y'ingiyi itwita ngo turi abagore bayo gute iyi tugomba kuyereka ko noneho turi abagabo ibyo nibyo Muhire Kevin yagenda agatangaza uramubaza bati se perezida urabona ko ntawe uhari perezida yaragiye perezida ngo yaragiye ariko tugomba kubaho perezida yaragiye ariko Rayon Sport igomba kubaho idafite perezida Jean Fidèle hagomba rukuza n'undi igomba kubaho ibyo nibyo yagenda agatangaza ati abafana turahari turiteguye kandi twiteguye guhura na ikipe buri kipe yose kandi dufite ingufu dufite imyitozo tumeze neza niyo mpamvu rwose tumeze neza tugomba gutsinda n'iyi gasoji ibyo nibyo yagenda agatangaza rwose Muhire Kevin Muhire Kevin Muhire Kevin agenda agarura agarura icyizere mu bafana icyizere rwose ubona ko abakinnyi bo bari kugitanga nubwo twavugaga ngo wenda mu buyobozi harimo icyuho kubera ko perezida atabonetse harimo icyuho kubera ko perezida yasezeye ariko se biraza kugenda gute imena rero zakabye zahagurutse zigomba kubona ibyishimo zigomba guha abanyarwanda abareyo ibyishimo izo ni nkuru nizo nkuru update nari ngiye kubaha mu iki gitondo rero turabakurikirana buri kimwe cyose buri kantu kose iyi ni Panda TV i Rwanda.